Reka mbifurize kugubwa neza mwebwe mukurikiranye n'umuyoboro mugari wa YouTube channel, kandi mbifurize nanone umugoroba mwiza, weekend nziza yo kuri kino cyumweru, aho tugiye kurebera hamwe uko umusore w'umukire ubu ngubu ameze. Murabyibuka yuko filime yashize mu minsi, ku munsi w'ejo, byari biri kugaragara yuko MK ameze nk'umuntu uri kugenda yibuka. Ubu rero saha izi ngizi nagira ngo mbabwire ngo mubanze mukande subscribe kandi mwibuke gufungura inzogera. Mbanza kubashishikariza ngo muze murebe noneho filime ya nyayo igiye guca kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel y'umusore witwa MK, aho yabashije kwibuka akaba agiye kuvuga ukuntu byatangiye, uko byagenze kugira ngo abe yakwicwa bashaka kumukura ku mitungo ya se, uko yagambaniwe, abamugambaniye, nabyo bigiye kugaragara, bigiye kujya hanze. Nagira ngo nkubwire ngo wowe nimba ubashije kubona kino kiganiro kibashije kunyura kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel, nagira ngo nkubwire yuko nanone kuri channel yitwa MK hagiye gucaho noneho filime y'uburyo bw'amashusho y'umusore w'umukire. Kandi nanone murabyibuka yuko Rina yigeze gushimutwa akagenda akabura, yamara gushimutwa akagaruka agahita yisubiranamo we n'umukobwa witwa Kamariza. Kamariza agashaka kuba yakongera kumwigiraho inshuti, ariko bikarangira Rina n'ubundi abyanze, ahubwo amubwiye yuko ari umuhemu, kubera yuko Rina yari yarangije kuvumbura Kamariza, ubugome yari afite n'uburyo yamugambaniye. Ariko Rina yarinze ajya hanze ku ishuri ayo makuru atayatanze. Murabyibuka yuko aribwo MK yaje kuba yafatwa, bikaba bizwi yuko yishwe n'amabandi, ayo mabandi bakabaha amafaranga, ariko bikarangira atoraguwe ahantu mu ishyamba, akagenda akajya mu rugo rw'abagiraneza. Ubu ngubu akaba yari yarataye ubwenge, ariko yongeye yatangiye kugarura ubwenge. DJ Deezer from Draco System. Kandi nanone murabyibuka yuko umukobwa witwa Kamariza byarangiye amenyanye n'umumama wareraga, byarangiye amenyanye n'umumama wavuraga umusore witwa Emuke, wamufashije kujya kwa muganga yari ari mu rugo rwe, bikaza kurangira n'ubundi Kamariza ahaje gusura uwo mugore, kubera yuko bakoranaga mu kazi ka mukase wa Emuke, bikarangira Kamariza amubonye akagwa igihumure. Kamariza amajije kubona bigenze gutyo, yahise asohoka arikubita aragendagenda, ariko nta kintu avuze. Nyuma byaje kuba ngombwa yuko aza kongera kugaruka, akaza kongera kuba yakongera guteranya uriya musore ngo ni Emuke Emuke. Ariko nagira ngo mbabwire yuko sasa ubu ngubu ahari ameze neza. Noneho ubu ngubu kino kiganiro mubashije kumva mu buryo bwa audio, ndagira ngo mbabwire yuko mu kanya nyuma y'isaha imwe kimeze nk'integuza hagiye guhita hasohoka indi filime y'umusore y'umukire, noneho igaragara mu buryo bw'amashusho. Mwibutsa, kanda subscribe hasi aho ngaho, nino channel tuyizamure turebe yuko yagira 50,000, ikaba yagenda ikageza ku 100,000, kugira ngo tuzajye tubasha kubana.